ngira ngo murabibonye kabisa byari byishimo cyane misa yayobowe na padiri mukuru wa paruwase ya Mwange Alexandre Gasigwa ngira ngo mwabibonye ko abanyeshuri bari baguwe neza cyane bamerewe neza nyuma y'ibyo rero twahise noneho twinjira muri show twese twinjira muri show ngira ngo mutangiye kureba noneho dore nuko byatangiye tunafatiraho kwanza murebe uko byagenze umusimuhere yani muze mwese tufashanye kurera umwana ushoye kandi ushotse hiyago iyo niyo ntego yacu موسى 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 مو
rwose umunsi w'ibirashimira nuko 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 rwose usaye kandi ushobotse tala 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 Ruyanje banyakubaha muteraniye hano banyakubaha abapadiri banyakubaha abafrere banyakubaha barimo barezi babyeyi muri hano muhagarariye abandi Kristo Yesu akuzwe Kristo Yesu akuzwe ryose mugire Yesu na Maria mugira amahoro ubuhorane ubumwe n'ubwiyunge murakoze cyane ndagira ngo mu izina ry'ababyeyi tubashimire mwe mwese mwateguye uyu munsi mukifuza ko n'ababyeyi twaza kwifatanya natwe namwe muri ibi birori insanganyamatsiko y'uyu munsi iragira iti turere umwana ushoboye kandi ushobotse rero iyi nsanganyamatsiko tuzayigeraho kubera yuko hari ubufatanye bukomeye yaba ku ruhande rwa leta y'ubumwe yaba ku ruhande rw'abihaye imana ndetse n'ababyeyi n'abarezi ababyeyi rero twebwe ku ruhande rwacu cyane turashima leta y'ubumwe yashyizeho politiki nziza yo uburezi kuri bose abana bacu bariga bose kandi turashima ko hashyizweho amashuri afasha ababyeyi kugira ngo abana bose bige muri rusange abana batatsinze ngo baje kwiga mu bigo bindi ariko hari amashuri leta yashyizeho adufasha ku buryo abana bose biga imbaga mubona yiga muri ariya mashuri iyo urebye usanga harakemutse ikibazo gikomeye abana bacu bamwe baba birirwa bazerera abandi bakaba bajya gupagasa mu Bugande bajya gusoroma ikawa n'ibindi abandi bakazana abagore imburagihe abakobwa bagashaka imburagihe ariko uyu munsi abana bose bariga turashima kandi leta yashatse ko abana bacu bajya barira ku bigo by'amashuri saa sita ni igikorwa gikomeye cyane umwana ubu ntakora urugendo saa sita agiye gushaka ibyo kurya abifatira hafi aho yiga kandi bimufasha gutsinda kuko nta rugendo aba yakoze ibyo rero byose n'ibindi byinshi turabishimira leta y'ubumwe yashyizeho izo politiki nziza zituma abana batsinda n'ibindi bikorwa binyuranye bikorwa ari amashuri yubakwa hirya no hino ibyo byose n'ibiteza imbere umwana w'umunyarwanda turashima nanone ababyeyi turabashimira by'umwihariko abihaye imana uburyo mudahwema guteza imbere uburezi
muri abafatanyabikorwa bindashikirwa ababyeyi rero turabashima mukomereza aho ngaho ibyo mukorwa turabibona ni byiza muradufasha kubaka abana bacu kugira ngo bazashobore kwiteza imbere ku Rwanda rero rw'ababyeyi natwe hari ibyo dusaba hari inshingano dufite zikomeye twifuza ko ababyeyi muri rusange twakomeza kuzishyira mu bikorwa kugira ngo umwana wacu ashobore kwiga abarwayi twiyemeza ko tuzashakira abana ibikoresho by'ishuri n'ibindi bikenewe iriya fungura na usansobanura riribwa ku ishuri ababyeyi tutabigizemo uruhare ngo natwe tugire icyo dutanga ntabwo umwana yabona icyo kurya gihagije nsaba abari aha ngaha ndetse n'abatari hano ko tukomeza kugaragaza natwe uruhare rwacu ibyo dusabwa tukabishyira mu bikorwa hari n'uruhare rw'abana abana bahoze bavuga insanganyamatsiko nkayiririmbye cyane kandi ntekereza ko muyumva neza ariko kugira ngo muzashobore kandi mushobote nuko mwiga mukubaha ababyeyi mukumvira inama babagira niba baguhaye amakaye n'ibindi bikoresho ngo ujye ku ishuri umwana urasabwa kujya ku ishuri ntiwirirwe mu mayira uzeraze nubikora neza uzavamo umuntu ukomeye mbonereho no gushimira abarimu barezi umuntu wese uzi gusoma no kwandika yanyuze imbere yanyu baba amashyi muri uyu mwanya rwose amashyi menshi y'abarezi amashyi mwarakoze cyane n'ubu muracyakora mana izabahemba ku buryo bw'umwihariko nagira ngo rero ntavuze byinshi ndangiriza ahangaha mbashimira cyane tubashimira ababyeyi by'umwihariko kandi tubizeza natwe ko tuzakomeza gufatanya namwe kugira ngo uburezi burusheho kugenda neza murakoze mukomeze mugira umunsi mwiza barakoze cyane rwose tumushimire cyane atwibukije byinshi aradukebuye